Ukuri ndagukunda aho uri hose, ubyumve kandi ngoza ku mutima. Mu byifuzo byanjye cyangwa mu byiyumviro byanjye, numva ko wazambera papa w'abana banjye niba byashoboka, Imana ibidufashijemo. Ni ukuri, ni ukuri, mbikuye ku mutima ko mbivuga, niko biri, hamwe n'Imana ndetse n'abantu, Imana ibidufashijemo. Aho kugira ngo umutima nzicwe n'agahinda nkiri mu iyi si, cyangwa se kugira ngo mperanwe cyangwa mve muri uyu mubiri kubera wowe mbonye, mbabarira unyumve. Nubwo nguhamagara telefone yawe rimwe hari ubwo icamo cyangwa se ikitabwa n'abandi bantu bakambwira ko bakumpa mu kanya. Mbonye, aho uri hose ndetse n'abantu bose ababyumva n'ababona ino videwo, ni ukuri munkorere support mbashe kubona Mbonye. Ni ukuri ko Imana ntarava muri uyu mubiri, kuko njyewe niyo ntekereje Mbonye cyangwa se nkamubona byonyine, hari igihe umutima numva unsimbutse, hari igihe umutima, ni ukuri kw'Imana, unsimbuka. Mbonye, ni ukuri ubyumve, ubyumve, ni njyewe Delphine Ingabire ugukunda kandi ugoza ku mutima. Ndakwinginze, ndetse n'abantu bose bazabyumva, muzamfashe mbone ubu butabazi. Biragatsindwa kuba wakunda umuntu ugapfa utamubonye.